mu minsi itambutse ku mbuga nkoranyambaga havuzwe amakuru ndetse arabica biracika ku cyamamare gikunzwe n'abatari bake hano mu Rwanda ndetse byagira kubategarugoriho bikaba akarusho ndetse mu minsi itatu ishize nibwo umuhanzi w'icyamamare mu Rwanda The Ben yerekeje ku rukuta rwe rwa Instagram yerekana ko ari muri Tanzania yagaragazaga uburyo abantu bamwakiriye nk'icyamamare muri iki gihugu amakuru yavugaga ko kandi umukobwa bivugwa ko bakunda n'uwikeza Pamela nawe yari amazi iminsi ari muri Tanzania mbere y'uko The Ben hamusanga hagati y'aba bombi usanga urukundo rwabo basa n'abarugira ibanga rikomeye ariko imbuga nkoranyambaga azikagenda zerekana ko hari umubano wihariye bafitanye bagendeye ahanini ku mafoto aba bombi bagenda abifotozanya itangazamakuru ribabajije niba bakundana basubiza ko bazabimenya igihe nikigera ku bijyanye n'ibikekwa ko The Ben yaba yarasanze Pamela muri Tanzania ibyakekwaga byarangiye bibaye impamo The Ben abishyira hanze byose imyaka 11 irashize umuhanzi w'umurundi Matata awitabye Imana asohoye indirimbo yise Amasa akunda yaririmbyemo ko urukundo rutamaza n'abakomeye kakahava umuhanzi Mugisha Benjamin uzwi nka The Ben yaciye amarenga ko ari mu bihe byiza by'urukundo kuri uyu mugoroba wa gatandatu tariki ya 28 Ugushyingo muri mwaka 2020 yashyize amashusho y'isegonda rimwe kuri konti ya Instagram amugaragaza aho bereye Pamela ariko amuturutse inyuma mbese yamwegereje mu gituza asa n'ushaka kumusoma mu mutwe Aya mashusho yafatiwe muri Tanzania aho The Ben agiye kumara iminsi ari kumwe n'umukobwa bivuga ko bakundana ariwe Miss Pamela witabiriye irushanwa rya Miss Rwanda mu mwaka ushize wa 2019 biragaragara ko aya mashusho yafashwe na Miss Pamela ndetse humvikana indirimbo y'umuhanzi ni ibintu byakugora gusobanura amashusho gusugerageje gusobanura amashusho Miss Pamela agaragaza munse kikeye mu gihe The Ben wambaye ingofero y'umukara yahanze ijisho muri kamera telefone. Gusa nta kintu uyu muhanzi yigeze yandika kuri aya mashusho yashyize kuri konti ya Instagram uretse gushyiraho emoji y'ikinyugunyugu. Na mashusho amaze kurebwa n'abantu barenga 100,000 mu gihe hashize umunsi ugera kuri umwe ndetse benshi bayabonye bavuze ko bishimiye kuba noneho The Ben yemeje ko ari mu rukundo na Pamela. The Ben akimara gupostinga aya mashusho ibyamamare byinshi hano mu Rwanda byahise bitera comment bivuga ko byishimiye cyane kuba The Ben yaba yashyize ukuri kose akaba yemeza yuko ari mu rukundo na Pamela so ubwa mbere aba bombi bagaragaye bari kumwe gusa nibwo bwa mbere The Ben ashyize ku mbuga nkoranyambaga ze amashusho ari kumwe n'uyu mukobwa icyakora hashize igihe hagaragara amafoto yabo basa nk'abari mu bihe byiza by'urukundo ariko niberura ko bakundana ahubwo ayo makuru yuko bakundana bayamaganira kure ubwo The Ben yerekezaga muri Tanzania byaravuzwe ka Sanzio Pamela none birangiye bagaragaje ko bari kumwe ndetse mbere yaho gato yuko The Ben asohora aya mashusho Miss Pamela aherutse kugaragara avuye guhaha yambaye ishati sani ya The Ben neza neza nayo iyi foto yavugishije abatari bake kuko barazifashe barazegeranya berekana uburyo ishati The Ben yambaye isaniya niya Pamela byakomeje kuvugwa cyane ko baba bari mu rukundo rw'ibanga gusa The Ben kuva nawe yashyize hanze ari amashusho y'isegonda rimwe byahise bisa n'ibyemewe ndetse bafana dushyira hakadomo kuko nujya no ku rubuga rwa Pamela kuri Instagram urahasanga inshuti ze zagiye zilipostinga zishimira urukundo ruri hagati y'ibi byamamare bibiri ukize ukunze kugaragaza amarangamutima ye kuri The Ben aherutse gushyira hanze ifoto bari kumwe arangije ayiherekesha amagambo agira ati ngo mine nibisobanuye wanjye kuwa 9 mutarama 2020 ku isabukuru y'amavuko ya The Ben uyu mukobwa yashyize hanze ifoto y'uyu muhanzi kuri Instagram arangije agira ati urumunya mutima mwiza ugira urukundo uruwo kwizerwa ndetse umutima wawe ni munini kukurusha imana ihe umugisha undi mwaka wawe ukeza Pamela w'imyaka 21 yahatanye muri Miss Rwanda muri 2019 azamakobwa 20 bazashakishwamo nyaminga w'u Rwanda yanabaye igisonga cya mbere cya Miss Zuri African Queen yabereye muri Kenya mu mwaka 2019 uyu mukobwa wasoje amashuri yisumbuye mu bijyanye n'amateka ubukungu n'ubumenyi bwi Sihege kuri Pada Kicukiro ateganya gutangira kwiga kaminuza mu mwaka utaha The Ben we yavukiye i Kampala kuwa 9 mutarama 1988 ni umwe mu bahanzi bafite izina rikomeye mu muziki nyarwanda no mu karere muri rusange niyo mpamvu n'ubundi aka kanya turi kumuvuga kuko ari icyamamare yari Bicu TV nge na Litiane Mahirwe reka ngusabe gukora subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana umunsi ku munsi